Zaburisha. Haleluya. Ngiye kubaramutsa mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana yabicyubahiro kuri uyu banye natwe none igira neza. Dusome bari gukora n'icyo Kolosai. Ibice bibiri. Soma bari gukora n'icyo Kolosai ibice bibiri. Bari gukora n'icyo Kolosai. Soma ibice bibiri umurongo wa 14 na 15. Some izina rya Yesu. Nubwo Paulo yandikiye Abakolosai ibice bibiri umurongo wa 14 na 15 dukomeze tuganire ijambo ry'Imana kandi dufite insanganyamatsiko twavuze ku rukundo rw'Imana hanyuma turagenda ubundi tuganira kuri urwo rukundo rw'Imana tuvuga ibintu by'ingenzi Yesu yaje gukora kugira ngo natwe tubone ubugingo buhoraho. Haravuze ngo igahanagura Abakolosai 2:14 na 15. Urwandiko Paulo yandika Abakolosai ibice bibiri umurongo wa 14 tugeze kuri 15. Ijambo ry'Imana riravuze ngo igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga ikarudukuzaho kurubamba ku musaraba, kandi imaze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi ibahemura ku mugaragaro ibivuga hejuru y'umusaraba. Amen. Banishimye. Ejo twasomye ijambo riri muri Yohana ubutumwa bwiza 3:16. Twaravuze ko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Kuri ikintu gikomeye twavuze ko impamvu turi hano no kubera ko Imana yadukunze urukundo rukomeye. Twavuze guhera muri Edeni ibyo byagiye byanga, twavuze ibyiciro nka bingahe. Imana yaremagunda ariko Imana ikakomeza ikabura ubwoko uyiramya uyikorera, ariko igakomeza ikita ku muntu ikamwitaho ikamwitaho. Amen. Nicyo kintu gikomeye ariko kugira ngo ubuzima bw'ukizwa bushoboke kandi bukunde no ku Imana yohereje Yesu. Mu by'ukuri Yesu yakoze ibintu undi muhanuzi wese atakoze, nta n'undi wese bari kubikora, kandi na Mose yigeze abivuga. Mose yaravuze ngo n'ubundi zaboherereza undi muhanuzi ukomeye. Imana Yesu yakoze ibyo ba Mose batakoze, ibyo Eliya batakoze, kandi nabo barakoze ariko ntabwo bakoze ntibari gukora nk'ibyo Yesu yari gukora. Nta n'undi wari kubikora, nta n'undi wari kubishobora, ariko ni Yesu wenyine wabyitangiye kugira ngo abishobore. Amen. Mu bintu mu kintu ndimo ndababwira rero, ndimo babwira urukundo rw'Imana mu bintu Yesu yaje gukora bikomeye. Yaje gukora nubwo tuzakomeza tukavuga n'ibindi Yesu yakoze, ariko mu bintu bikomeye nishimira Imana, dushimira Imana ko yakoze, kandi byari kuba bikomeye bitari gushoboka na rimwe. Muribuka ijambo Imana yavuze, ndi gutekereza ko rishobora kuba ari muri Ezekiyeli, ariko ntabwo ndi kubivuga, ariko ni ijambo rivuga ngo wasiwe ugushije iki ishyano. Iryo jambo rivuga ngo ishyano ni Ikinyarwanda mushobora gutekereza mwese mwakumva. Wasiwe ugushije iki ishyano sobanura ngo isi tubana n'icyo kintu cyitwa gutyo, ni Satani, ariko ishyano niryo ryagwiriye isi. Niki ndimo navuga ishyano niryo ryagwiriye isi, niki turimo turabona, niki ndimo navuga amahanga. Ntabwo twagombaga kubana n'imibabaro gusa. Niyo mpamvu nta umuntu abantu mu isezerano rya kera nubwo babanaga n'Imana gutya mu buryo bugaragara, bakumva n'ijwi ry'Imana mu buryo bugaragara, abantu mu isezerano rya kera bibagirwaga Imana vuba kubera ko Satani we niyatuza. Ejo ndarabaganirije ndababwira ngo wowe nanjye ushobora kuba ikibuga cya Satani cyangwa ushobora kuba ikibuga cy'Imana. Sobanura ngo n'imbaraga ebyiri zikorera muri twebwe. Irivuga ngo Yesu atari muri wowe nta kindi cyakuba muri Satani. N'imbaraga ebyiri. Yesu atarimo ni Satani wabamo. Satani asohotse ni Yesu wagira gute wabamo. Kandi Yesu avuyemo nanone ni Satani wagira gute. N'imbaraga ebyiri rero, n'imbaraga ebyiri. Satani amaze kumanuka nawe yagize uburakari bwinshi, nawe ntatuza amanywa na nijoro. Yabayeyo ntashaka ko tubayo, nawe rero ntashobora kuryama, ntiyaguha agahenge, ntiyagutinya habe na gato, ntiyagutinya. Mutegereze Satani utaratinye Yesu.
kandi yarazi ubushobozi bwe. Satani yabanye na Yesu mu ijuru, kandi Satani yari umumarayika ushinzwe kuramya Yesu. Kuvuga ngo rero yamanutse yarazi kwaje, yarazi ngo ndagerageza ndebe ko nawe namunesha, ariko Imana ishimwe ko atamunesheje. Impamvu ubuzima bwo gukizwa bushoboka, impamvu bwashoboka nzabivuga ejo. Impamvu gukizwa bishoboka nuko Yesu yanesheje. Ubundi ntibyagashobotse, kubera ko iyo ukoze ubusesenguzi ubona ko Imana ibwiye Mikayeli ngo manura Rusufero ariwe Satani, mumanure. Iyo urebye uko yamanukanye ubushobozi bwose, kuriya yari ateye, kuriya yari marayika w'umucyo, kuriya yari afite ubushobozi, uko yari ari niko yamanutse. Ariyo mpamvu uyu munsi Satani ashobora kuba ari i Kigali, ariko akaba ari muri Paris. Yego, Paris yari Satani, ntabwo hari Satani. Bisobanuye ngo nawe akozwe mu buryo bw'imyuka, ariko Imana ikoze mu buryo bw'umwuka. Ko Bibiliya niko ivuga muri Yohana 4:23, Yesu arimo arabwira Umusamariyakazi, yaramubwiye ngo Imana ni umwuka, n'abayisenga bakwiye kwisengera mu kuri no mu na Satani rero nawe ni imyuka aragenda. Satani baguteye hano, ukurira imodoka ugiye ibyumba yagutera ibyumba, cyangwa se uriye indege ugiye mu Burayi nabwo nawe ni mu myuka. Sobaneye ngo nawe afite ubushobozi, kandi ubwo bushobozi afite bwo gushuka isi kugira ngo isi igome kuma. Ariko ikintu Yesu yaraje gukora, yaraje kugira ngo arwane n'izo mbaraga, hanyuma zitsinde. Namara kuzitsinda, kugira ngo uwizera Yesu abone ubushobozi bwo kunesha Satani. Nta kindi yaraje gukora kugira ngo afate abantu bamujya inyuma. Yesu abantu bamujya inyuma, umuntu umurikira araza kunesha imbaraga nagize gute, natsinze. Ariyo mpamvu Bibiliya ivuze gute, iravuze ngo imaze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi. Abatware uzabasanga nanone mu Befeso ibice 2. Muranyumva? Ni ibice 2. Mu Efeso 6, igihe Pawulo abwira Abefeso ngo ibisigaye mutware indwara zose z'Imana, kuri 12 hari ijambo yavuze ngo ntiturwana n'abafite inyama n'ama. Bisobanuye ngo ntiturwana n'abagaragara, ariko bo batagaragara, wowe utabona. Yesu Yesu yabonaga imbona nkubone, ariko nicyo gikorwa gikomeye. Babwira igikorwa gikomeye Yesu yaje gukora gikomeye, yaje kubanza kunesha Satani kugira ngo twebwe abazizera Yesu natwe tuzaneshe Satani. Birashobotse. Hari umugabo nkanjye udashobora kunyurwa n'umugore umwe, ariko kubera Yesu birashoboka. Hari umugore udashobora kunyurwa n'umugabo umwe, ariko muri Yesu bigize gute, birashoboka. Haleluya. Nigeze mbona uvuga muri za 1998 nigeze mbona uvuga ubutumwa, yari umurundi kazi uvuye mu Burundi, wowe Bujumbura cyane, umugore umusirimu cyane. Yigeze tubereza ubuhamya aratubwira ngo ngere kugira ngo nsinzire, nagombaga kuryamana n'abagabo 5 ku munsi. Yego, yagiye ubuhamya mu rugando, yari afite abadayimoni bakomeye, ariko ni gute atongeye kuryamana nabo kubera Yesu. Izo ni imbaraga zikomeye zinjira muri twebwe. Yaramaze kubisenga, turi amashami ya Yesu. Haleluya. Birakunda rero mu bintu bikomeye icyo kintu yaraje gukora, ariko yarigezeho n'abarwanye. Ni ntambara hari abaririmbyi yarumva bajya baririmba, ariko sikunda kuzumva mu bahanzi. Kuva umuntu arimo aramubwira ngo hanyuma ngo Yesu waramucenga, wamaze kumucenga wamutera igitego. No, ntabwo Yesu yaraje gukina umupira, Yesu yaraje kurwana. Ntabwo bikunda, ntabwo irambara kisa n'umupira, ntabwo ari umupira. Kandi turi abakinnyi, twebwe turi abasirikare. Ko mutabimba. Haleluya. Ntabwo turi abakinnyi, ntabwo Yesu yaraje gukina. Yesu yaraje kurwana, kandi yararwanye, kandi icyo kintu gikomeye muri ijambo yaramaze kuvuga, yaravuze ngo ijambo igihe mu ijuru byanze, mu isi byanze, n'ikuzimu byanze. Aze nekereza amagambo, ndimo natekereza ngo ikuzimu kubera iki
ibyo Yohana yanditse muri kuzimu byaranze. Nabyumvise nimugoroba ndimo nabitekereza kuko kuzimu byanze. Ikuzimu hari abantu ba Burahamu niho bari ba Daniyeli niho bari ba Kalebu niho bari ba Dawidi niho bari isi yarimo abaturage nyine basanzwe ku isi yarimo abaturage. Mu ijuru hari ba Mikayeli, ariko Mikayeli mu ijuru byaramunaniye, mu isi wari uri mu isi ukomeye nawe byaramunaniye, uri mu nda y'isi nawe byaramunaniye. Yohana yarise kubera iki? Yariraga abona twese tudafite ubuzima, yabonaga twese yabonaga Satani adutsikamiye adutwaje igitugu turi batazibya agahinda katwishe, abantu bose bunamye badafite ibyiringiro by'ejo hazaza, ariko arimo kurira ahozwa na marayika aramubwira ngo wirira, mbonye igisubizo intare mu muryango wa Yuda. Arahagurutse arabyemeye kuza kurwana, arabyemeye aje kurwana. N'impamvu twe dushima Yesu, yadukoreye ibyo twebwe tutakwikorera, yadukoreye ibyananiye abandi. Amen. Ni nambara ikomeye. Akimara kujya mu nda ya Mariya, Satani yaravuze ngo uyu mwana ntazavuka. Ariko Imana ishimwe yaravutse. Yaravutse mu buryo bukomeye. Mu mategeko, muzasome neza Bibiliya, mu mategeko y'Abisiraheli bagiraga amategeko yo gucumbira abashyitsi. Byari itegeko gucumbikira umushyitsi, byari itegeko. Ikindi muzarebe n'abanga n'ababahinga muzabisoma no muri Rusi birimo aho Bowazi aho basaruraga, ariko babitse babyita, ariko hari tibasaruraga kurangiza, warasaruraga kugira ngo abakene n'abasuke n'abandi bose hanyuma bazajya inyuma yawe kugira ngo twatundi dusigaremo bagire gute bahumbe. Barabyumva? Bari bafite itegeko ryo gucumbikira abashyitsi n'andi mategeko, bagiraga amategeko menshi bagomba kubahiriza. Ariko Mariya aho yavuye ngo mu ncumbikire, baramubwiye ngo ntacyo bihari, ahandi ntari. Satani ashaka iki? Satani ashaka ngo umwana aze kuvukira mu muyaga byibura umusomo guhitana. Afite target ikomeye kugira ngo uyu mwana ataza kuvuka. Yarazu kubereka yari yamaze kubwirwa na Mariya. Gaburiyeli yabwiye Mariya, rega ubaza muri rancha wana nabibabwiye, iyi Imana iduhaye amasezerano ibidekara y'intambara hagati yawe na Satani. Deja Mariya yamaze kubwirwa ijambo ngo urabyara umwana kandi uwo mwana uzavuka azaba umukiza. Noneho Satani arabyumva ngo uyu mwana nanjye sinzemera bagira gute avuka. Ariko Imana ishimwe ajya mu kiraro, abungeri bamushyira mu twaye ni mu bwato, ni mu kavure twari sinekereze ko twari duhari. Ntabwo biri ivuga ibyari, ariko kwakumva abagore bajyana, urabona ko abagore mujyana masakame arimo ibitenge, birumvikana ko abagore biyaranje. Mariya ariyaranje, umwana baratwikira bagize umugisha bavaho, ariko umwana ntabwo yapfuye, ntabwo umwana yabayeho nabi, yarari masezerano. Icyo yaraje gukora yarakize. Umwana akuze, abanyabwenge murabyibuka bagiye kumuramya mu gikorwa baciye kwa Herode, yaravuze ngo umwana kuva ku ruhinja kugeza ku myaka 2 mwicire muri iyo quartier mu bice byibura uwo mwami atazakura. Hanyuma kubera ko Imana imenya byose, marayika abwira Yosefu nijoro, nabwira ngo fata umwana na nyina mujye mu Egiputa, Herode namara gupfa muzagaruka. Nabwo Imana imurokora icyo. Ariko Satani yarari ku rugamba ruvuga ngo Yesu ntazakora ikigize gute cyamuzanye. Yarakomeza aramuhiga 30 arabatizwa. Amen. Haleluya. 30 agira gute arabatizwa. Reka mbabwire mu myaka 3 yo kuvuga ubutumwa bwiza, Yesu baramwanze ariko akomeza akazi. Batambye ntibamwemeye, abafarisayo, abasadukayo mu myaka 3 yakoze. Abwira abigishwa arababwira ngo ngiye gupfa, ariko nyuma y'iminsi 3 ndongera kandi ngire gute nzoki. Satani yarabyumvaga n'amatwi ye, icyo yarabyumvaga. Wowe mu bintu bikomeye nakugeragereje mu butayu ntiwabyemeye, nagiye gutega, ariko bene mbona Yesu Getsemani nanjye umva agahinda gakomeye. Getsemani ni kubona ko Yesu yari umuntu. Getsemani ubona Yesu nk'umuntu 100%. Aravuga ngo Data, igikombe kindenge,
ini namara y'umwuka mutegereze musenge wagigetse mani gatoya ni namara y'umwuka iyi papa uyumve neza ni intambara y'umwuka ikomeye. Petero ntiyabonaga imbaraga zirimo ziravugisha Yesu, ntiyabonaga imbaraga zirimo zirateroriza Yesu, ntiyabonaga imbaraga zitera kuba zirimo ziratera ubwoba. Ntabwo Petero na Yohana bazibonye, ariko Yesu we yarazibonaga kandi akazumva. Abadayimoni bamubwira hejuru icyarimwe baramubwira ngo ibyo urimo ntubishobora, turakwica. Yesu aravuga ngo data ikombe cy'indege bye kuko ushaka ariko niba gushaka kandi arabye Petero aravuga ngo Petero mwamfashije gusenga. Tekereza ko Yesu yasabye ifasha mu masengesho. Mwasenze arongera kandi arambwira ngo basi ni mu misaha imwe basi nayo barayibona. Petero byo gupfa ntabwo yaranize yazi uyu mugabo usura abantu uyu mugabo araza nta nindi uri mu musho yaratarayishurwa icyazanye Yesu sinindi uri mu musho amaze kumubwira ngo ngiye inkota ndaza kugira gute ndaza kurwanirira nawe uri muze kugushobora. Bitangaje kandi bikomeye. Bwa gatatu Yesu arongera aratitiriza avuga ngo da igikombe cy'indege. Bwa gatatu biri avuga ngo yagiye nkaho aterewe ahapfukama ibyuya byatoyanze nk'amaraso. Njyewe yifuza ibyuya mu bwoba ndabyemera. Muziki afite ubwoba azana ibyuya ntabwo mwabyuseho. Ntabwo uyu umugabo agira ibyuya mu ipantaro neza genda nabyumvise. Kiretse umuntu atari muzima ariko ntabwo utagira ubwoba ndi gutekereza. Birumvikana? Ibyuya mu maso bitonyanga bimeze nk'amaraso neza. Ariko noneho ukuntu nababwiraga iki gitabo, ukuntu nababwiraga cya gitabo yabonaga yemeye uko yakibonye nk'inyandiko. Kuko bakubwira CD ya audio, baranyumva? Kuko bakubwira CD ya audio usoma cyangwa wumva gusa. Kuko bakubwira none na CD ya video. Ageze Getsemani icyo gitabo noneho yakibonye nka video. Getsemani nibwo noneho yabonye imibabaro arimo gusenga, abona rya kamba ry'amahwa, abona byose. Aramudata cy'indege. Ariko Imana ibonye ko Yesu yakomeje gutitiriza bwa gatatu. Bibiri ivuga ngo yohereza marayika wayo ngo amwongeramo imbaraga. Imbaraga z'Imana zirakomeye. Marayika Imana iduhereza imbaraga. Abarahagurutsa mu gahari asa nk'ubaye gushasha. Mukomeze muryame ba Petero, mukomeze asa nk'ubaye gusha neza abaye gusha aravuguruwe. Muryame musinzi. Uje kumushakisha ari hafi ari bugufi kandi rwose yamugira ikibazo. Ako kandi abatambyi n'abasirikare b'Abaroma bamugezeho. Yuda aramusoma amuganirira ijambo aramubwira ngo no kubikora. Hanyuma Yuda agiye ku ruhande arababwira ngo ni jyewe Yesu. Abahereza amaboko bashiramo iminyururu bamujyana kwa Ana na Kayafa mu nzu y'abatambyi bamubwira amagambo make bamubaza uri umwami. Baramubaza arababwira ngo mwige simvugana nawe. Mwebwe ibyigisho zose nigishije mwaranyumvise, nta n'ijambo n'iri na rimwe ndi bubasubize mwebwe. Umugabo ndimusubize n'umwe kandi nawe ndamubwira make kuko sifite gahunda yo kurondogora. Yaramaze kubwira abigishwa hashize biriye gukora imirimo y'Imana myakiri ku manywa. Dore mugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha kugira gute gukora. Ndeka mvuge hakiri ku manywa buraza kunyiraho sinongera kuvuga. Sindi muvugisha abantu. Bamujyana kwa Herode amubaza ibibazo. Barambwira ngo uri umwana. Wowe uri umwana? Arambwira ngo Herode yisomye Bibiliya ubona ko Herode yamubazaga ibibazo bipfuye bibi. Uri umwana wowe arambwira ngo wese mvugana nawe nta jambo na rimwe yavugishije Herode. Habe ni ndabona uyu mugabo utavuga umujyane kwa Pilato amureba mu maso. Arambwira ngo Pilato wowe aho naciye hose ni wanyumvise, wowe ndaza kukuvugisha kuko utigeze nyumva ndakubwira wowe. Barambwira ngo uri umwana. Arambwira ngo urabivuze ndi umwana. Amureba mu maso Pilato arunama avuga ngo ndumiwe. Ko nijye mwami w'Abaroma, wowe uri umwami. Niho yakamubwiye ngo uri umwami w'Abaroma ariko ngenda umwami w'abami bose. Arongera aramwihore akomeza aramurondogoza. Umugore azabwira Pilato aramubwira ngo uyu mugabo namurose we ni umukiranutsi. Ntumpime
kumva ararenganuye umugabo arakomeza aramubaza amubaje ibibazo aramubwira ngo umva Pire je simvugana mu mutima simvugana nawe namaze kukubwira ubundi umwami ntabwo arondogwa nakubwira ntabwo uvuga utugambo twinshi ariko umugabo kutasubiza uri gutekereza ko ntabwo ufite ubutwari abona ko namuka aramubwira ngo ntabwo utwara ufiteho icyo uri bumoreho cyose uragihangana data aho niho yari ari muri gahunda yo gutegura iki ibyo byose ndimo ndababwira ngo mukomeze muzirikane urukundo rw'Imana turimo turatangira umwaka ariko muzirikane ko uyu munsi niba turi mu itorero ari cyo Uwiteka yakoze ubuzima bwacu. Haleluya, amen. Mu bintu bikomeye mukomeze utekereze kuri urukundo rw'Imana. Ubu ni ubuntu bukomeye twagiriwe njyewe mbabwira ndabutekereza ni ubuntu bukomeye Imana yatugiriye bukomeye. Haleluya, amen. Yesu ageze aho amaze gusubiza amagambo a Pilato ameze gutyo Pilato abatambyi baramwataka baramubwira ngo uragomba ubohore baraba ariko Yesu we ugira icyo ukora kituma abayuda bari bunezerwe. Nshuti yaramukubise hano niho njyabonera ubwitange bwa Yesu yaramukubise. Hari amagambo Yesu yagiye hanura akomeye. Hari abantu bigize bakina filime bagaragaza ko Yesu yagiye ataka agiye aniha. Yesu yarahanuye ngo bamujyanye nk'intama ijya ku habe no kubogora mu mawiro. Yamushize ku iseta y'imeza gutya arakubita aheramo hano azamura mu maguru azamura ku kibuno azamura umugongo agezamo hano aryamye hasi. Abaro umurongo umwe yahagaragara undi agahagarara yarakubitaga undi agasubiramo yarakubitaga kandi uko akubita niko inyama izamuka Yesu kugeza ubwo umugongo wose uri inyama. Pilato abonye inyama umugongo wabaye inyama aravuga ngo ko mutari bubone handi mukubite n'inda aragarama nabwo bakubita inda. Yaramukubise ariko Yesu araceceka aravuga ngo Pilato ntabwo naje kurwana nawe uwo naje guhangana nawe ndamuzi. Umurongo urimo kumukubita ntabwo Yesu yarafitiye umujinya umurongo aje kumukubita cyangwa umubabaro oya. Umurongo yaramukubise barangije bamushyira ikamba ry'amahwa mu mutwe. Ririya kamba niryo ryishe Yesu bararitsindagiye rigeramo neza kugera ku bwonko neza byari byo byamwangije cyane. Yesu yaravuga ngo iyo wamurebaga wabonaga ameze nk'ikishe n'ikintu cy'ikirofa kiraho cy'igicucu kugeza ubwo Yesu ababaye uko amaraso agenda amanuka ava niko n'umubiri wose wavaga amaraso. Pilato aravuga ngo dore ukuntu umuntu asa mwamuretse akagenda bavugira rimwe ngo nabambwe. Abahereza urwandiko kumuvana kwa Pilato kugeza i Gologota. Yesu imbaraga zari zamushizemo kugenda Yesu ntabwo yarakibishoboye kubera inkoni n'uburyo yakomeretse mu mutwe. Uko yagendaga akagwa akagendagwa haraho yaguye kunana kubyuka bira Muroma yaramukubise kugira ngo batangura muri Sabato aramukubita byuka kubyuka biramunanira kugeza ubwo wabonye umuhungu witwa Simone Kurene ni muri Libya. Umuhungu wari uvuye muri Libya aje muri Yerusalemu kwitemberera babona ikigabo cy'igisundo witwa Simone fata umusaraba vuba hagiye ateye intambwe kudatwara Yesu afata umusaraba atwara na Yesu. Kwese bureza byamunaniye kugira ngo Yesu arembe kuri urwo rwego yashakaga wowe. Ntabwo niyo mpamvu ibintu by'Imana ntabwo ushobora kuzanamo blague. Ntabwo ibintu by'Imana twabizanamo blague. Njye nyabwira bavuga ngo ibintu by'Imana ntabwo ushobora kuzanamo blague. Ntibyakunda ntabwo byakunda. Ntidushobora kuzanamo blague ngo bikore uko ubyumva ntabwo tubikora nk'uko iwacu tubikora nk'uko tubyumva tubikora nk'uko Imana ibishaka. Ibi ni ibintu Yesu yapfiriye ntabwo ari ibyacu si ibyo mu miryango ni ibintu Yesu yapfiriye. Ibi turimo ni projet ya Yesu. Ntabwo ari iby'abashumba ntabwo ari iby'abashumba si iby'abanyamadini. Ibi bintu ni ibya Yesu turimo. Niwe responsable wabyo niwe wabyitangiye abandi bise amina. Niwe responsable wabyo niwe wabyitangiye niwe nyir'urugo niwe nyirabyo. Turaba Yesu. Haleluya, Yesu ashimwe. Ariko pasteur ashobora kuba
ariwe kubwira madamu genda umva rero iwanjye mu rugo byagenda bite. Mwarimu Janvier hari ubwo ashobora kubwira abana na madamu akababwira ndumva iwanjye byagenda gutya, nanjye ngavuga ngo ndumva iwanjye byagenda bite. Ariko muri ibi bintu nta muntu ushobora kuvuga ngo ndumva byagenda gutya. Aho ntawe, twese dufite umurongo wa Yesu, twese tugendera mu murongo wa Yesu, niwe nyirabyo, niwe nyir'urugo. Twese twaboneka turi mu murongo umwe. Haleluya, amen. Mungu aramujyana bageze i Gologota, myenda barashwanyaguza. Saa sita zibura Yesu yari amaze kumanikwa. Musome neza Bibiliya, saa sita zibura yari amaze kumanikwa. Egeze saa sita mu kadomo ngo ndi Imana nziza. Abana baraho, abagore baraho, abagabo baraho, batangiye kuvuga ngo Immanure bakishije abandi nawe. Saa sita zuzuye, ukwezi n'izuba bigira isoni zo kumurika Yesu. Zima ukwezi kurazima. Nibuze ko Yesu ari wari n'izuba mu kwezi. Ntibyari kubaho atari Yesu wabiremye. Bibiliya ariko nta kintu na kimwe kitaremwe. Abana barataha, abagabo barataha. Bibiliya ivuga gute? Izuba ryongeye kwaka, ariko Yosefu amumanuye ku giti agiye kumujyana mu mva. Izuba ryongeye kwaka. Haleluya. Niki cyari ayo masaha yose niki cyari kirimo. Murebe mu mwuka, murebe intambara y'umwuka ikintu cyari kirimo kirakora. Niba ndababwira ngo ikintu yaje gukora Yesu, yaje gutsinda imbaraga twige tutari gutsinda. Yaje gutsinda imbaraga zitari gutsinda, zananiye umuntu wese. Ni saa sita, saa saba, saa munani niki cyari kirimo. Mama mwese murabizi ku bagore babyara neza batigeze bakorerwa cesarienne, murabizi. Iyo kubwiye igise kigukubise urimo kujya kwa muganga. Kiye nigeze mbona mama arimo kubyara abacuro bacu, igise cyaramukubise duhagararanye, nuba ngo naratatse. Ahamagara umudamu bari baturanye, nuko aramufata mujyana kwa muganga. Ngiye kurikira mama mbona barareze, none sigaye mu rugo, ariko mbona igise kirababaza. Bibiliya ivuga gute? Nzabivuga ejo, mbabwira uburyo twabyawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ikintu cyari kirimo n'iki? Saa munani n'igice, saa munani na 40, saa munani na 50. Yesu yari ari hagati y'ijuru n'isi, ariko yiteguye kuza kubyara abantu beza basa nabi. Haleluya. Arababara, isumari irimo amaraso, imisumari, amaguru harimo arababara, mu mutwe aracyarimo kubabara. Umugabo araza akubita mu icumu. Yesu arimo kubabara, ariko saa 8:50. Ariko Satani nawe arimo aritegura kugira ngo aze kuza kumurwanya, ataza kubikora. Ariko saa 9 zuzuye, nk'uko umugore ubyara bakamubwira ngo ubyaye umuhungu cyangwa ubyaye umukobwa, agahita aruka agaseka. Uko niko saa 9 Yesu yiruhukije aravuga ngo byose birarangiye. Yarakoze akazi gakomeye. Bene tugereranye, yego mama warababaye no kubyara, tugereranye. Warabyaye ku buryo gucumita imisumari. Mama wabyaye yarabushe ku buryo bamushe. Naravutse. Niyo mpamvu Jean Paul ubyarwa na Stephanie atandukanye na Jean Paul wavutse ku musaraba. Yego, baratandukanye. Wowe ubyarwa na mama wawe undi wawe utandukanye na wowe wavukiye ku musaraba havukira ibinyembaraga. Ariko ku bagore havuka abagabo basanzwe n'abagore basanzwe, ariko ku musaraba havuka ibinyembaraga. Materi dukoze mu attention niyo umana, kubera ko tubyarwa n'Imana. Nagira ngo mabwire ko ihene ibyara ihene, n'inka ibyara inka, n'intama ikabyara inka, n'intare ikabyara intare, n'ingwe ibyara ingwe, n'ihene ibyara ihene. Ariko n'Imana ibyara abasa nayo. Imana ibane namwe. Yarevuze ngo Imana ibane namwe. Saa 9 nabaye ikintu gikomeye. Saa 9 nasomye neza Bibiliya. Nasomye neza. Saa 9 nibwo umwenda wa Yesu utabuka. Uhereye hasi kugeza hejuru uratabuka. Abatambyi barawegeranya, ariko uko bawegeranya ukanga ugashwanyagurika. Kubera iki? Kugira ngo wowe nanjye tuzageyo, tugereyo.
ayo masaha ngo ibitungo by'abera ngo byaramenaguritse. Bibiliya irambwira ngo abantu bose ngo bagaragaye muri Yerusalemu ngo n'amasura yabo ngo bagendagenda ngo Yesu yarabimuye ikuzimu bamwiteguye ngo baje kubona bumva umucyo. Bamwiteguye ngo baraza kumufata ngo bamushireho Kalebu n'andi hose bari, ariko wari umanutse aruta Kalebu, wari umanutse aruta Aburahamu, wari umanutse aruta abakomeye bose bapfuye. Ntabwo bari ngo bararwana no. Ari indirimbo nyine abantu bahimba bakaziririmba tukabihorera kugira bakazisubiramo tukabyihorera, ariko ntabwo Yesu yari kurwana na Satani. Ibyo bitero bibaye ngombwa abantu bazabihindura, ntabwo barwanya. Yaramubwiye ngo ni imfunguzo nkeneye, imfunguzo. Amen, haleluya, amen. Ni imfunguzo kugamba Yesu kugundagurana na Satani ni ikindi kintu, nugutekereza ko ari ikindi kintu, ni ikindi kugundagurana ni ikindi kintu. Niyo abantu niko kuba ngo Yakobo yagundaguranye na marayika, ntabwo Yesu yakugundagurana na Satani. Yesu ni umuremyi, Satani ni ikiremwa. Akunda byashoboka yafunguzo arakimura. Aburahamu wamvuze neza, abantu bose mwamvuze neza, niho yabimuye abavanaho. Impamvu muri 129 naje kwisobanura impamvu yari ngo mu rukundo rw'Imana ngo ni kuzimu rugera. Kumbe rugerayo Imana igiye no gucungura no kubohora Aburahamu. Amen. Ntabwo Imana yabohoye abari kwisi gusa mama, yacunguye n'abari kuzimu. Yesu yaje gucungura n'abakarenga batari bafite ibyiringiro by'ejo hazaza, abavanamo hanyuma abaremera icyo bita paradiso. Mutegerereze hano ba Manuel wambaje, mutegerereze hano ba Janvier ba Jean Paul, mutegerereze hano itorero ry'Inyarugenge, hanyuma mubarindirire hano nibataha zabahera hamwe ibihembo. Amen. Ubuhanuzi bwavugaga gute kugira ngo mutasoza hanyuma dusenge? Ubuhanuzi bwavugaga gute? Soma reba Itangiriro 3. Leta soza. Soma ibice 3. Kandi Uwiteka Imana ibwira uwo mugore iti no 14 nari nibeshye ngo nari nanditse 14. Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka iti 14 kuko ukoze ibi uri kivume kirengeje amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, uzajya ugenda ukururinda, uzajya urya umukungugu iminsi yose y'ubugingo bwawe. Nzashira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe, ruzagukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsinsino. Mwabyumvise? Ubuhanuzi bwavugaga gute? Ubuhanuzi bwavugaga gute? Ijambo ni iki rivuzemo hano? Ntabwo ari inzoka isanzwe, nubwo wayitangaho urugero kandi mwabyumva. Ngiye gusoza kubyumve neza, hanyuma tuze gusenga, tuzakomeza ejo. Hari ijambo rivuga ngo hagati yawe ishizemo urwango, umwana w'uyu mugore azagukomeretsa umutwe, ariko kandi nawe n'umutanga uzajya mukomeretsa agatsinsino. Iyi ni intambara y'iteka ryose, ariko iratangiye ku muyobozi wacu mukuru ari we Yesu, umugabo w'ingabo. Yesu umugabo w'ingabo niwe wabitangiye ngo umwana w'umugore azagukomeretsa. Nicyo kintu gikomeye mu buhanuzi. Yesu ikintu gikomeye yakoze, yabanje kurigesha Satani. Hanyuma nande natwe nibwo buzima bwa buri munsi. Natwebwe abavutse muri ibyo bisi, natwe abavutse muri ubwo buryo duhigana na Satani iminsi yose. Ariko kubera ko Yesu yigeze mu naize n'imbaraga 3 yatsinze urupfu. Muranyumva? Yatsinze urupfu. Iryo jambo riravuga ngo umuntu wese uzapfira muri Yesu azatsinda urupfu, azazuka. Bibiliya irambwira ngo hahirwa abapfa bapfiriye muri Yesu, kandi birambwira ngo abapfuye nibo bazabanza bakagira gute? Bakazuka. Bisobanuye ngo niba Yesu iyo atatsinda urupfu, abantu bose bapfuye bari guheranwa n'urupfu, ariko kubera ko yarutsinze abapfiriye muri we bazatsinda urupfu.
ikuzimu tizabagumana, izabarekura. Izo ni imbaraga ya kabiri yatsinze ikuzimu. Gatatu, yatsinze Satani. Izo mbaraga eshatu zose umukiranutsi, umukristo uri muri Yesu ahawe ubutware bwo kunesha izo mbaraga eshatu, kubera ko Yesu yaje guharura inzira kugira ngo ibyo twebwe tutari gushobora twe tugire gute tubishobore. Mwari mwabona inzoka wayikubise, murabyibuka? Inzoka yikubise tuyikubita hehe? Tuyikubita umutwe. Iyo tuyikubise umutwe, muzarebe akantu nabonye, muzakitegereza. Nigeze mpura n'umugabo ndi kumwe na Emmanuel Hakizimana wa hano i Nyarugenge, turi kumwe mu modoka, tubona inzoka itambutse. Burya ndamubwira ntugace ku nzoka, Bibiliya iratubwira ngo tujye tuyica. Asubira inyuma, ayikandagira umutwe. Duhagaze uhita ubona ko umurizo ugize gutya. Ahantu hose uzica inzoka, nuyikubita umutwe uzabona umurizo wayo urimo kugira gute? Kwizunguza. Nko mu minota mikeya ubona yizunguza cyane. Ariko si uko bitapfuye, si uko bitarimo gupfa. Ibirimo gupfa ariko ibirimo kwinyeganyeza cyane. Akana gatoya, n'undi muntu utabizi, n'undi muntu ugira ubwoba. Nabonye n'abatinya n'umuserebanya, nabonye n'abatinya za Marijose. Hari n'abantu bagira ubwoba ku buryo n'inyenzi yikanga ukuntu. Biterwa n'uburyo umuntu aremwe n'uburyo byiyumvamo. Bijya bibaho kandi. Uhaciye ubonye irimo kwizunguza. Umuntu utabizi yagira ngo nibwo ibaye nzima cyane kuruta uko yari iri. Ariko burya ibirimo agira gutya ariko ibirimo gupfa. Ariko ubona ifite umujinya mwinshi. Ni nkaho yabuze uko nikurya ariko bitari bishobora. Ariko uba uruzo igira iki. Babwire Yesu ahantu yakoze hasa no ku mutwe. Ibi byose mubona ku isi kakajagari kameze gutya. No umujinya ariko no umujinya usa nkaho mu murizo. Ahantu yakoze ahantu h'ingenzi hatuma abakizwa bazakomeza bagakizwa, n'abajya mu ijuru bagakomeza bakajya mu ijuru. Yakoze ikintu gikomeye ku buryo kwizunguza kw'abadayimoni ni imbaraga zisa n'izo mu murizo, ariko aho ingenzi niho Yesu yakoze. Ntashobora kumpagarika kujya mu bwami kuko imbaraga ndwanisha aho ntakomeye baza mutandise neza. Mani bamugisha kuko mwabyumvise, Imana bamugisha. Niyo mpamvu kwizera ni ikintu gikomeye, kwizera icyo Yesu yakoze. Ahantu yakoze ibindi bintu ni abana barwaye akajagari mu ngo, akajagari mu itorero, ibintu byose kujya mubona ni imbaraga zo mu murizo, ariko itorero rirakomeje, akazi rirakomeje, rizagenda kugeza ubwo rizagera mu ijuru. Ntashobora kurihagarika Satani, ntibishoboka. Ni imbaraga ntizirumana, ntiziryana, ntiziri umurizo ntamenye abayo. Bari ikindi hereza imfunguzo. Inzu zose ndibona ko ahantu hose hegetseho, hamwe namwe hegetseho, meze imfunguzo. Nasomye ibyeshuri 3:7. Bibiliya biravuga ngo nijye ufite urufunguzo, nijye ukinga ntihagire ukingura, nakingura ntihagire ukinga. Ni Yesu ufite imfunguzo zose. Imizu zose n'utuzu twose twa Satani, ibintu bikomeye Yesu yakoze bikomeye. Haleluya, haleluya, bikomeye. Nta funguzo niru na rumwe rubigwa ifuri ntoya cyangwa nini, cyangwa serire ntoya cyangwa nini, nta rufunguzo na rumwe Satani afite. Inzu zose Satani yagushiramo n'akazu akariko kose. Satani nubwo byasa n'ibikinze byaba bidakinze, kuko Satani ntajya kinga. Yesu niwe ukingura ntihagire ukinga, yakingura ntihagire zose zibaho zose. Niyo wabona usa nk'ibifunze, nagira ngo Satani yakwegekaho, ariko Satani ntajya kinga. Ijyo ni ijambo ryo kwizera mu bintu Yesu yakoze. Ejo uzakomeza mu bintu Yesu yakoze. Yamwambuye imfunguzo zose. Abizera Imana n'ababyiringira, n'abafite icyo byiringiro, n'abafite uko kwizera, inzu zose Satani yagushira ushatse wakwisohokeramo, kuko ntabwo hakinze. Imana ibane nawe. Narivuze Imana ibane nawe. Kurara udasinziriye byaterwa no kutizera kwawe. Kurarurira byaterwa no kutizera kwawe. Ariko uramutse wizeye ibyo Yesu yakoze, yaje gutsinda, yaje kunesha. Niba ari akazu yagushizemo, yagukingiraniyemo, gasohokemo, kuko ni gakize. Imana ibane nawe. Imana ibane nawe. Ibyiringiro byacu bijya muri Yesu, hanyuma twizere imbaraga z'Imana. Muhaguruke dusenge. Imana ibuvumisha mu izina rya Yesu. Amen. Tuzakomeza ejo. Hanyuma ngiye gusenga, hanyuma pastor nawe azaza kudusaba umugisha.
dutandukana kuko amasaha yageze cyangwa n'ikindi cyose Imana ashyize ku mutima we yabaze kwitubwira. Reka ubwira Imana ngo Mana reka nikomeze niyumve mu itsinzi, komeze niyumve mu itsinzi. Ejo tuzavuga tuzakomeza tuvuge kuri iyi itsinzi, ukomeze mwiyumve mu iki intsinzi yo mwami wacu Yesu nicyo yaje gukora. Umva mama ushiti, umva mama, tugiye kujya mu kazi, tugiye kwirirwa muri ubu buzima, bakubwire reka kugenda nk'uwatsinzwe kuko umwami wacu yaratsinze. Mana ndagushimye, turi imbere yawe Mwana, turi imbere yawe hano i Nyarugenge Mana Data, turi imbere yawe hano i Nyarugenge Mana Data. Turagushimiye kubw'urukundo rwawe Yesu, turagushimiye kubw'urukundo rwawe Yesu, turagushimiye kubw'urukundo rwawe. Waje kwitangira uyu mugabo uri imbere, waje kwitangira uyu mugore, waje kwitangira uyu mukobwa, waje kwitangira uyu musore. Urwandiko rwaturegaga wawa ku musaraba, urwandiko rwaturegaga, urwo rwaturegaga wakushaho kurubamba ku musaraba kugira ngo tutaba abanyabyaha ahubwo tuba abakiranutsi. Iyo myenda yacu yose ni wowe wayitwishyuriye, turagushimiye. Reka uyu musore, reka uyu mwene data wumvise ijambo ryawe agendere mu butware bw'umwami wacu Yesu. Waravuze ngo kuko watsinze natwe tuzatsinda, ubwo wanesheje natwe tuzanesha. We kwemera ko tugendera mu buzima bwo kuneshwa, reka tugendere mu buzima bwo kunesha kuko nawe wanesheje. Cyubahiro ni kibi cyawe, torero riri imbere yawe, udushoboze kandi reka twizere ko ari wowe ufite imfunguzo zose. Mwana bene data naho baheranwe, hari aho bari kubera ubuzima, ariko niba bafite imfunguzo, niba bashobora kubakingurira, niba bashobora kubakingurira. Ntabwo Satani yagucingirana, uwo mwaka imfunguzo niba uzifite Yesu. Ndibuka byiringiro nawize nanabyina kuba mu Kristo, igihano kimaze kubakingirana cyarabatindanye kirabagumana, ariko ngo ntibari bibutse ko bafite urufunguzo, kandi urwo rufunguzo ni ukwizera. Reka dusohoke, reka abagore basohoke, reka abagabo basohoke, kuko imfunguzo zifite umwami Yesu. Ndagushimiye ubane nawe kandi utange ibihe byiza, utange ibihe byiza mu mitima yacu. Tubisabye Imana mu izina rikomeye rya Yesu. Amen.